murakaza na none kuri YouTube channel yacu 250 Rwanda aho tujye kongera kurebera hamwe noneho igice cya kabiri cya CSS twamaze kureba igice cya mbere twagishizeho niba utarareba igice cya mbere urabanzura igice cya mbere kugira ngo tubashe kugendana neza muri iki gice cya kabiri iki gice cya kabiri rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gukoresha external CSS file kugira ngo ubashe gustylinga web page ya nkuko twari twabirebye muri video ya mbere introduction ya CSS twasobanuye icyo CSS ifasha noneho ubu ngo tujye kureba no uburyo ushobora gukoresha file ya CSS ariko mu buryo buri external n'impamvu ushaka kuyikoresha iri external n'icyo bishaka kugufasha rero kugira ngo ubashe gukoresha iyo file ya CSS iri external hari tag wifashisha za HTML kugira ngo ubashe kulinkinga iyo file yawe kubera ko iri external ubashe kuyilinkinga muri code za HTML uba wakoze ni ukuvuga ngo tag ya mbere ukenera ni empty tag kuko ntabwo igira closing tag yayo ni element igomba kuba muri HTML document ifasha browser kumenya aho ilocatinga ya file yawe uba wakoze ya CSS kubera ko iri external iyo link ilinkinga directinga browser yawe aho aho ibona iyo file yawe ya CSS href reference yo murayibuka neza muri HTML dusobanura ni igufasha kulinkinga pages muri HTML muri code za HTML nacyo rero kigufasha niki igufasha kudirectinga rero icyo igufasha idirectinga browser yawe kuri ya HTML kuri ya CSS file yawe akenshi iyo CSS file kugira ngo byorohe iba igomba kuba iri saved hamwe na za pages zindi uba wapindinze muri HTML turaza kubireba ikindi kingenzi igomba kuba ifite ino file yawe ya CSS iyo iri external murabizi ko dukoze page za HTML igomba kuba ifite extension ya .html ya akadomo HTML ni file rero ya CSS iyo iri external nayo igomba kuba ifite extension ya akadomo CSS iyindi tag ukenera ni type nayo igufasha iki iyo attribute igaragaza ubwoko bwa document iri linked kuri iyo web page igaragariza browser ubwoko bwa page iri linked muri iyo ni ukuvuga ngo value yayo igomba kuba text akabago kaberamye CSS ni ukuvuga ngo iyo ni value igomba kuba niyo ihoraho kuri niyo value iyo attribute type dusanga muri iyo link ikindi ni relation ni ukuvuga ngo ni rel cyangwa rel yo igaragaza relationship iri hagati ya HTML page niyo file biri linked hamwe value igomba kuba style sheet buri gihe noneho yindi ubundi bwoko nanone ushaka gukoresha ni gukoresha internal CSS no kuvuga ngo ahangaha ni igihe udakoresha iri external no kuvuga ngo izi code za CSS ziba ziri built hamwe na code za HTML no kuvuga ngo iyo igufasha gukoresha CSS ariko uri muri page yawe ya HTML icyo gihe biba byiza ko iyo web page yawe iba ari page imwe ya HTML kugira ngo bitagusaba kulinkinga bitagusaba kwandukura buri style sheet ushaka guha buri page nubwo ngo iyo ufite page irenze imwe tuvuge ngo ufite home ufite contact tukagira na about us tukagira ni wenda n'izindi page dusanzwe tubona kuma website nubwo ngo icyo gihe iyo ukoresheje internal buri HTML page ugomba kugenda uyandikira iki code yayo na style yayo muri CSS rero iyo irenze page imwe ya website biba byiza ko ukoresha iri external kubera iki kubera ko ushobora kulinkinga tags ziri muri buri niba website yawe ifite page 10
nukufa ngo ukoresheje iriya iri external ushobora kulinkinga tag zizo page 10 zigize website yawe muri iyo pa, muri iyo iyo external file ariko uri gukoresha internal buri page izo page 10 nukufa ngo page imwe urayandikira style urayandikira style ya CSS yayo uko koze page ni kuzaje wandika style ni kuzaje uzi styling uko koze page ni kuzaje styling uko koze page ni kuzaje styling urumva ko nakazi kenshi yufite pages nyinshi rero za website biba byiza gukoresheje external file uko ushobora kulinkinga uko ushobora ushobora gustylinga page zose ukoresheje code rimwe gusa najyo turaza kuyireba aho aho biza kudufasha no kuvuga ngo hari ubundi bwoko bwa selectors ushobora gukoresha muri uzakoresha cyane muri CSS twaze hari imwe twarebye je no kuvuga ngo hari uni namoko ya masiya ya ma selectors nagaragaje gusa amazina ariko ubwo tuzagenda tuyakoresha muzagenda muri ushaka kuyamenya no kuvuga ngo hari iyo bita universal selector no kungu ko iba iteye urayibona nakamenyutse ko gukuba ikaba ifite opening curly braces na closing yayo no kuvuga ngo type selector ni uburyo ushaka guselectinga guselectinga elements uburyo uzitondekanyije ari nyinshi cyarimwe hari na class selector iyo ibanzirizwa nakadomo buri gihe ariko impamvu ibanzirizwa nakadomo muri mujyuri gukora code zawe muri HTML no kuvuga ngo hari ahantu bizagusaba ku specifyinga ino class kuvuga ngo ini class runaka rero nujya muri CSS ugiye gustylinga aho hantu uzavuga ati iyi class yitwa note iyi nge n'urugero natanze hano iyi class yitwa note shobora kuba class ifite irindi zina wo uzakoresha ariko ikingenze hano kumenya ni iki nuko menya ko niba ushaka kutagetinga iyo class wa creatinze muri HTML code zawe ugomba kumenya izina ryayo ikindi ukamenya ko ugomba kuyitangiza n'akadomo kugira ngo CSS ibashe kumenya iyo class ushaka gukoreraho hari nindi ID selector nayo ni uburyo bumwe ni kimwe ubusobanuro ni bumwe nuko ni bumwe na class selector nuko gusa kuri class selector utangiza n'akadomo ariko kuri ID selector utangira ni number sign ushakuyita number sign ushakuyita hash ushakuyita pound sign byose ni kimwe hakaba noneho child selector iyi child selector rero ni urabona nki li ni uburyo bwo kugira ngo ubashe gukora iki gukora like list ku listinga content za kuri web kuri web page runaka ariko urabona akenshi bazikurikiranye na a EA rero cyangwa se ukubikurikiranye n'ikindi kintu nta kibazo ikingenzi hano nashatse kwerekana gusa nuko uvuga ngo iyi ngiyi niyo nibwo buryo ushaka guselectinga child ya li no kuvuga ngo indi tag yose ikurikira li niyo donc uko ukuntu zigenda zikurikirana ibanza ku ibanza yikurikiye uko ushaka kuziselectinga rero muri method ya child selector no kuvuga ngo niba i tag ya li ikurikirwa na a igakurikirwa n'indi wenda span igakurikirwa n'ikindi no kuvuga ngo uko zigenda zikurikira niko ushobora kugenda uziselectinga no kuvuga ngo niba li ari ibanza yikurikiye niyo child no kuvuga ngo rero ushaka guselectinga child no kuvuga ngo ushaka gukoresha uburyo bwa child selector no kuvuga ngo ni iyi method ureba ishobora kuba atari li ari iyindi ariko ukamenya ko gusa yibanza nikurikira yikurikire very child wiriya yibanziriza descendant selector nayo igufasha guselectinga a element ziri muri element ya p nubwo haba hari iyindi iri nested hagati ya za p element kangingi nabyongera ngize kubisobanura ni ukuvuga ngo urabona p ni paragraph selector ni ukuvuga ngo iyo p nayo ishobora kuba ifite n'izindi p hagati yazo ugereranyije nayo ni nk'iyi ngiyi ariko iyo iyi p wiselectinze hano ntago yo ireba izindi p element ziri muri yo ntago yo ireba izindi p ntago yita kuzindi
donc yo ivuga ngo element iri nested ni element iri ni gihe usanga uvuga ko element iri nested igihe iyo element muriyo ifite iyindi element isa nayo no kuvuga ngo ibiri nested element no kuvuga ngo muri p ushobora gusangamo harimo izindi p ariko rero iyi selector ntago yita kuri ziriya p zindi ziri muri iyo p ahubwo yita kuri iyo yindi iyikurikiye ariko itari ya p iri muri iyo no kuvuga ngo niba p muri p tag mfitemo indi p tag no muri iyo p tag harimo indi p tag no kuvuga ngo izo p ziri nested tuzabireba mu gihe turi gukora drop down menu ukuntu niko nzasobanura neza iyi nested element ni ukuvuga ngo element iri mu yindi element niyo element ikaba mu yindi element zisa nicyo gihe ziba ziri nested rero ubu buryo bwa select bwa descendant selector ntabwo bwita kuri ziriya zindi ziri nested yo ireba ahubwo iyo yindi itagetinze tuvuge niba muri p harimo a hakabamo p hakabamo na a hakabamo n'indi p hakabamo n'indi p niyo ngo iyi p ntabwo yita kuri za p zindi yo ira reba iyi ngiyi yonyine ni ukuvuga ngo sibling iyi sibling nayo rero igufasha guselectinga p element zose zikurikirana na h na h1 hano tufiteho h1 ni ukuvuga ngo h1 nshobora kuba mfite h1 ikurikirana paragraph runaka ni ukuvuga ngo ninkoresha ubu buryo bwa selection ndaselectinga gusa iyi h iyo ari yo yose ariko ikurikirana na p sinzi niba bisobanukiwe neza bisobanutse neza ni ukuvuga ngo niba mfite h tag ikurikirana na p tag ninkora gutyo ndaba nselectinze buri h ikurikirana na p tag ariko noneho hano general sibling selector ahangaha ni ukuvuga ngo ndaselectinga h1 na p tag zose ziri munsi ya h1 p tag nta hano ntabwo yitaye kuri ntago yitaye kuri ngo ni p zingahe zirimo igufasha guselectinga p element ebyiri zikurikirana na h1 ni ukuvuga ngo hano dufite p1 p ikurikirana h1 yose hano iraba affected n'iki na value iri bwandikemo hano hano rero ni ukuvuga ngo h1 ifite p p p izi p zikurikiranye iyi h zose ziraba affected na value na declaration na value na selector na value zose uri bushiremo hano na property na value zose uri bushyire hagati zikalori presi ziraba affected kuri izo p ziri munsi ya h1 ni ukuvuga ngo reka turebe rero muri practice ukuntu bimeze rero ibyo ngibyo tumaze gusobanura gatoya ni ukuvuga ngo turagendera kuri ya indi y'ubushize ya za code twakoreyeho ubushize dusobanura ni ukuvuga ngo hano tujye gukora iki tujye kulinkinga ubwo ni external iri out itari muri html ni ukuvuga ngo hano rero ukuntu turi bubigenze ni gute ni ukuvuga ngo iyo link igomba kuba iri between head igomba kuba iri muri between head tag kubera iki kubera ko ibi byose biri hejuru ya body bino byo bintaragitinga na web browser ntaho bihurira n'iki na ntaho bihurira na content zigaragara kuri web page reka tubirebe hano urabona ko file yacu let me check it out hano ni iyi ngiyi n'ubundi tuba turimo turakoresha ejo ok noneho reka twongeremo ya link ni link noneho ukuntu hano urabona hano ukuntu twabitondekanyije ngo ni link ifite href ikagira type ikagira ni ukuvuga ngo hano ntago ari ngombwa ngo bikurikirane wowe ushobora kubikurikiranya uko ubishaka uko wabikurikiranya kose nta kibazo twabonye ko relation igomba kuba ifite style sheet niko igomba kuba imeze
later on. Reka turebe. Wabonye igomba kuba ifite style sheet. Nukuvuga ngo iyi niyo value. Niyo value igomba kuba iri ahangaha. Noneho hakurikiyeho iki? Urabona ko hano hari href, njyewe reka nshireho type. Ushaka gushyiraho nawe ikindi kintu ushaka type. Type twabonye ko igomba kuba text, akabaho kaberame CSS, tukavaho hagahitazaho ni href. Iyi href ni iki? Noneho iyi href tureka tube turahagarikiye aho ngaho, noneho nkwereke. Turaza hano muribwe ko nababwiye ko kugira ngo ugire iyo file yawe iri ku ruhande igomba kuba ifite extension ya CSS. Urabona hano ngiye ndimo ndayisavinga, ubwo wabona ko extension nkoze CSS. Ndakora save. Ni nkora save rero mbikoze gutya mbere kugira ngo nkore href. Ho iyi href ndayilinking hano, muri href ndalinkingamo iri zina rya CSS, ni ukuvuga ngo rya main CSS, niho ndi bushire code zanjye. Ni ukuvuga ngo ngiye ndaza hano ndakora main CSS, urabona ko ise ya appearinga hano. Ni ukuvuga ngo iyi change ndayisavinga, then ndafunga ino tag, ndasavinga gutya. Noneho ninsavinga gutya, urabona ko ningaruka hano kuri page yanjye, nothing has changed, nta kintu cyahindutse. Ni uko nta kintu ndakora kuri ino page yanjye. Ako noneho reka tugire changes imwe dukora, reka dushyire wenda body. Body ndafungura. Noneho reka dukore background. Background color reka nshireho blue n'urugero. Ndasavinga, maze gusavinga ndaguruka hano kuri browser yanjye ndarefreshinga, urabona ko iwaye blue. Hano ni ikintu nkoze gusa, ntaho bihuriye n'ahangaha muri HTML code zanjye. Ni ya file ni ya file yanjye iri external ya main, na ise main ariko ifite extension ya CSS. Ni ureba hano extension, urabona ko extension iraba ari CSS, abona ko extension hano ari CSS. Ni ukuvuga ngo iyo file ku iri linked n'izi code zanyu za HTML through iyi empty tag ya link, ariko ukuntu ifomatinga mu kunguku. It doesn't matter iyi href ibanje hano, iyi rel iri hano, donc uko bivanga uko wabitondekanya kose it's fine, nta kibazo. Ariko href ukamekinga sure ko ubrowsinze file iriyo. Ni ukuvuga ngo anything ushaka guhindura hano, ushaka kuyihindurira hano kuri iyo file yawe. Ni ukuvuga ngo niba ufite page 10 za website, ni ukuvuga ngo ushaka kuzihindurira hano, ukamekinga sure gusa ko kuri buri page ugenda wimura iyi link, kuri buri page ugenda wongeraho ino link, kuri buri page ugenda wongeraho ino link. Ndaje nabyo tubirebe mu kanya. Reka mvuge color, reka mbihe green, then ndasavinga. Buri value igomba kurangizana na kitso gafite akadomo, then I refresh, urabona ko bibaye green. Reka ngaruke hano mpindure, reka wenda kangi mpindure, reka mpindure no color wenda na RGB, reka mfate kano kabara ka RGB kangahe 65 66 66. Ok, nacho let me save it. Reka ngaruke hano, let me refresh, urabona ko at least ushaka guhindurira byose aha hantu hamwe, utagiye kure. Nahangaha kuri green ushaka kuyihindura ukayigira light, ukayigira green, ushaka kuyigira uko wayigira kose nta kibazo. Ni ukuvuga ngo icyo umaze gucenginga cyose uragisavinga kugira ngo kigire effect, urabona. Ni ukuvuga ngo ubu buryo nibwo buryo ushobora gusettingamo iyo external CSS file. Ni ukuvuga ngo ubwo ni uburyo ukoresha file iri external. Noneho ubundi buryo ni iri
intano mu buryo buri intano nibwo turi kurebana noneho reka ngewe nze hano kuri iyi file yanjye ya CSS reka nze nyishire muri comment kugira ngo turebe noneho ubu hano umaze kwishira muri comment nka savinga ni nkaho nta kindi kintu kiriho kubera iki kubera ko biri muri comment noneho kugira ngo turebere hamwe ukuntu ushobora gukora noneho iri intano ni iyihe ni igihe ukoresha CSS ariko iri muri web page za nani za HTML code ariko twabonye ko reka okay ntacyo nurugero reka mbanze nsobanure reka mbanze nerekane lista nuko ngo kugira ngo ustyling iyo intano CSS file cyangwa code zawe ugomba kwandika code zawe hagati y'i opening tag ya style na closing tag ya style nukuwa ngo ahangaha rero naho nshobora kwandika mo body namara gushiramo body nkafungura curly braces na nayifungura wenda nkandika color nandika color kamvuge orange na saving nimara gusavinga nkaza hano nda refreshinga urabona ko text yangira ba orange ariko mbikorehe ntagarimo hano urumba hano ni iri intano nagori hano ni external a ni intano nuko ngo code za CSS zishobora kugendera hehe muri HTML kangimire mingira kandi kanumpindura font family no kuvuga ngo reka ushaka guhitamo value ushaka muri zi values ziba displayed cyangwa se wowe ukandika value uzi ushobora kwandika mu mutwe no kuvuga ngo ni inyandiko font family ni inyandiko urabona ko inyandiko nayo ihindutse no kuvuga ngo nako ni nyandiko ihindutse ariko byose mbihinduriye hehe mbihinduriyemo hano ntago nigeze mva mureka na background nyihindure background color reka color nyigire wenda iribara I save ningaruka no nka refreshinga urabona ko na background ihindutse ariko byose mbihinduriye hehe nimo hano ntago nigeze mvamo so nubwo buryo ushobora ku linkinga CSS external cyangwa se biri internal murakoze rero kubwi video reka turangiriza n'igice cya kabiri turongera kurebera hamwe igice cya gatatu very soon as possible murakoze cyane mwibuke gukora subscribe kandi muna liking video murakoze cyane turi kumwe vuba.